Bene data, twihanganire mu rushako. Hari hi Imana ihindura ibyanze guhinduka. Kandi ngatinya guhagara hagati y'itorero ngo mvuge ngo pastor arankubita. Mama. Mwumva hari ikimbwira ngo ceceka. Ceceka. Yagera nyinjoro tugasenga. Twashika ku buriri twakwiyambura tukarwana. Mama. Navuga. Kuki atankubise kare tutarasenga no gusenga. Mambe. Ubundi nkajya kwikanisa nabyimbye ku maso. Mama. Bambaza nkababwira nti nivubi ryandiye. Mama. Ariko mwitorero nari mfitemo umugore w'inshuti yanjye. Yankubitishaga ibipfunshi na nishi n'inkokora. Ariko aho yakubitaga inkokora habaga nk'ugucumise icumu. Navuga uyu ni murokore iki? Mama. Umurokore karokoka gahinduraho we ko yakomeje. Mama. Ariko nkumva ikiri muri gye ceceka. Ceceka. Ceceka udasenya itorero. Ngira inshuti yanjye arankomeza arambwira ati arokotse agira n'umugisha bamuhindura pasta baramusengera. Ariko ntabwo yigeze ahinduka yagumye kurya. Gukubita ari kurya. Gufuha ari kurya. Umujinya ari kurya. Mama. Naramurebaga ijisho ryahinduka nkagenda sitara ubusa. Mama. Nkagira ibicuro by'inkoni. Mama. Ubundi akaragira yacyura agacyurana n'inkoni akayihanika imbere yanjye nkatangira kuburana n'inkoni nakoze iki? Mama. Nakoze iki? Ko nakukiye inka, ko nakukiye inyana, ko nazisasiye, ko nzicaniye, aramuri iki? Kandi haleluya. Amen. Bashuhuze mu izina ry'Uwiteka. Amen. Nshimye Yesu ko turi aha. Amen. Wibare Jaki, wibare James. Ariko Imana ikora icyo ushobora kudatekateka ngo cye cyaba. Kudatekateka sweet, kudatekereza. Kudatekereza. Imana ishimwe. James na Jaki badusize ibyo bita ni harumune ni harumune. Yes, ashimwe. Menya William yambwiraga atari ko se noneho kuwazanye skin. Ariko yakaje. Imana ishimwe. Amen. Nukuri ndareba aho turara. Amazi icyo kurya nituzi n'amafaranga. Amen. Nizatuzanye sizatu mwumva hagati y'amagara yanjye cyubahiro ndakigaruza Uwiteka. Bene data baraha ibi byo tuvuga mutabisiga ndabasabye nge nagenze urugendo rw'urushako rubi nshyika hagati ngenda urushako rwiza. Imana ishimwe. None nicyo cyankuye Uganda ngo nze mbabwire iby'Imana ikora. Yesu ashimwe. Amen. Uyu yarokotse cyenda. Ndokoka cyenda n'umwe. Ariko kuva icyo gihe ihangane hariho Imana ihangane. Noneho nanjye nkavuga ariko sindihanganira. Niyo jyaga ngurira n'utuvuta nk'uko abagabo bagurira abagabo abagore babo tuvuta. Nsijye hese. Nezaga n'amenya hatari. Yazinduka nkaba umugore nkiyuhagira nkisiga nkireba nkikunda bavuga ngo ngu nkatumuka nkasa nkaha. Yesu ashimwe. Ariko umunsi umwe amen ise aratwimura aho twari turi atujyana mu ntutsi aho niho nasanze Imana. Aho nahuye n'Imana. Umunsi umwe tujya gusenga
tuje arambwira ati hagarara nkubwire ati ndenda ngo ningire cyo ngukora nka gusitaza uzambwire mwihanire nabuze uwo nshuna narishunnye mama narishunnye yagiye kukirangiza wa mubiri wabyimbye mama numva simbyumvishe ngitwara mvuga ngo aranshuka kuwundi munsi ariko ndeba aragenda ahindura ndareba Imana ihindura yagishembabure akanzanira umwenda nariko Imana ko yakoze yagishembabure akanzanira utuvuta twiza nariko Imana ko yakoze yashashimwe arongera arambwira ati ndenda ngo nkubaze maze ugitekerezeho uzansubize ndi umurokore ndamubwira nti uri umurokore ariko ntabwo ugisenga nka kurya kandi urakunda isene atukunda amafaranga urakunda amafaranga cyane isene ye kuba nkarwara ikaba nkabura agasabune ikaba nkabura utuvuta twiza ikaba agafungura ipesha akongera akarifunga yesu ashimwe ariko amubwiye ayo magambo yarafunguye yarafunguye mu mata arafungura mu rutoki arafungura mu nka arafungura sinzi nka yanjye nize ndebye Imana ihinduye ngi watu nzana inka ndazimuha abana turabafatanya ikibayeho tugagifatanya mama yavuga ati simfite inka yo kugurisha kandi abagabo baremeraho iyo barebye icy'umugore baremeraho noneho nanjye yaremeraho nkakimurekura ntibava ku izima niko kuremeraho nkakirekura ariko kwenda ngo nagaruke inyuma yego iyo mvuye maze nacyo kiramuhambura mama nawe ndamushima abami yego bami ndagushima zwitwa aho turi turaha dufite umwuzukuru w'imyaka iye ibiri umukecuru we duherutse gushingura ni ugusingura guhamba umusaza urareba iby'Imana ikora ntabwo nibutse urugendo rwo rubi ngo mvuge ngo ntabwo nguhambira ababyeyi Imana yasizeho umukingo mbura kwibuka iby'inyuma nkunukira iby'imbere Imana ishimwe muhambira ababyeyi ubu dufite umukecuru nanjye ndashaka ijuru ndashaka ijuru yesu ashimwe ndashaka ngo tube umuntu umwe mu gakiza tube umuntu umwe mu rugo rwacu tube umuntu umwe n'abana baturebereho dushingiye abakobwa bacu batatu kuko iyo mvuye Imana yaranyubakiye amina amen niyo mpagaze mu itorero ryanjye ndababwira nti hari Imana yubaka hari Imana ivunagura ibikomeye hakoroha hari Imana ikuraho igashyiraho umudendezo haleluya amen sinyirara ku ijoro yego sinyirara ntekereza Imana yo mu ijuru ibamera umugisha amazina nitwa Pastor William Karimo iwacu ni muntu ti Uganda ndi umurokore nakijijwe umwaka wa 90 ngirirwa imbabazi ndarokoka ariko sinahamburwa ni kabiri kudahamburwa ni ukutabohoka ariko sinabohoka urakoze uwo ni mukobwa wanjye nijye wamureze nijye wamwatuje agakiza n'ababyeyi be ngabariya nishimiye yuko banahari ni nawe wanzanye hano nahoze ndeba ejo bundi nabwiye umudamu nari kahuri kwande ufiteyo nyokorome oya ufiteyo se wanyu i Rwanda oya umugabo wawe hari abafite waje kwasoba ubukwe oya turaha kubera Imana amen
Jackie Manishim. Amen. Uyu munsi nunguye mwe buri munsi muhi ijambo rigufi uyu munsi namubwiye ni kubyara kurasa amahirwe yo kubyara kumubiri n'amahirwe yo kubyara kumwuka birasa iyo hiriwe mu mubiri ubyara abana bakakubera abana iyo udahiriwe bakubera ibigori no mu mwuka iyo hiriwe ubyara abana bakakubera abana iyo udahiriwe bakubera ibigori niko namubwiye none uyu munsi dushime Imana kubera amahirwe Imana yaduhaye tukagira Jacky twareza ari agahinja bakaza ino mu Rwanda tukaguma dukurikirana tuvuga ngo badasubira mu idini umukozi w'Imana rubangura muri bahari yari umugaturika cyane ku buryo atashaka ngo uvuge ibindi ariko Imana yamugiriye imbabazi ararokoka nyuma baje twakomeje kubakunda mu magufi kandekeraho bindi tujya tubyiganirira mbeho kubaha nijye musi nijyake duherutse kubakira muri Uganda badukora neza cyane ni byiza cyangwa ni bibi Imana irabizi badukora neza batugirana ibihe byiza kare aha noneho ubwo nararokotse muri iyo myaka mbabwira ariko ndokotse ndokoka amaze gushaka uyu mudamu afite umwana umwe afite umwana umwe ariko kuva mushatse kugera ku kurokoka tutaragera mu guhamburwa icyo gihe kiraho kirekire kuko namushatse inani na gatandatu turokoka 90 murumva iyo myaka iraho noneho guhambuka byabaye urwendangira ngo na gatanu iyo si imyaka nk'icyenda cyangwa cumi nari naramumenya sinamumenya ndokoka sinari umurokore iby'iwacu byari iby'abanyabyaha umuntu umwe akarongorera abahungu b'urwo rugo niba ari batanu mwese batanu niba ari batatu mwese batatu mbe ibintu biteye bityo bamwe barabizi abandi nyine nago mubizi mutubabarire ni mubyumva mutubabarire aha noneho muri icyo gihe giteye gityo simuzi kandi ari umugore wanjye kandi ubwo yarabyaye ariko simuzi si ukuvuga ngo simuzi yuko atari umugore sinzi uburanga bwe sinzi ubwiza bwe sinzi imirimo yo myiza simuzi sinari muzi twihangana ariko sinigeze kumumenya pe ku buryo namumenye nigeze kubona ifoto yo maze kurokoka ari umugeni sebukwe yarayibitse data wacu yarayibitse yaramukundaga cyane n'ubu aramukunda noneho nza kuyibona nararokotse no guhamburwa narahambuwe narabohotse narabohotse ndavuga ngo satani uri umugome kubera gushaka umugore ari uwanjye simumenye koko nkamukamira namuzi nkarara nawe namuzi akama amata namuzi nkagenda nawe namuzi nkarara mu nzu nawe namuzi nkarengaho nkajya gukora icyaha mu bandi cy'ubusambanyi nsiguyu asatya devu uri mubi uri mubi devu sinigeze kumumenya pe noneho nza kurokoka nje nararokoka n'icyangemye kurokoka cyane twari dufite ururembo ino nibiba bihaba simbizi kandi nari nkuriye ururembo imyuka mibi yaranoye kuba umuyobozi abarangi cyangwa ibintu by'abacwezi kubajya babyumva noneho iriya ni naje munga ariko niyo nagiye sinahamenya kubera yuko sinatebutse gufata abayobozi bahari kuko nijye warokotse nsangaho mukuru wanjye twese turi abanyakababaro gusa nawahumurije undi ari muto mu mwuka ngira ngo amezi nk'atandatu arokotse nanjye ndaza nanjye
nzanwa n'agahinda ibyo bikomere byose bishinyitse amenyo nawakanze nawashyuhije amazi ngo akande ahumuriza undi noneho ibyo bikomere nza mukurokoka kubera yuko urwo rusabane narinzi ndokotse nasigaye mufuhira nsigaramo kubita rimwe nigeze kumubwira ngo imana yiba yakundaga ugakuka amenyo yose agashiramo kandi ubwo nijye ufite ibihanga amenyo yose agashiramo nihagira umuhungu kureba niswa n'indwara yitwa ubufushi umuhungu kureba agapfa nawe mani himbazwe cyane mani ishimwe barokore nanone ndokoka nanone yasigaye areba wa muntu wa kera utararoko ahubwo imana izi gufatanya abantu mu buryo bwayo ninyembabazi sigaramo kubita sigaramo bonabonesha sigara ndi wa wundi nararokoka kandi ubwo ndi umurokore ariko mu gihe cy'imyaka nk'ine kuri itanu ne kuri itanu mbaye nibagiwe imana ingirira imbabazi ngenda mbohoka gato atari rimwe gato kangana maraga nko kuri iki kizimbe ugakoraho kota ubunini bw'icyaha nari mfite ugereranyije n'iki kizimbe kingana ino mu kitiki nk'iyi nzu ariko noneho ugakoraho kota niko kagiye kavungukaho ariko nsigara ndi umurokore mvuga imana baza no kuza mba umuyobozi mu buryo nanjye nazi nawe ntago ubizi ariko baraza barambwira ngo wari umuyobozi none komeza wese nari muyobozi mu bacwezi none n'ubu umuyobozi ariko hari ikintu cyanunze nubwo ari nta mubyeyi nari mfite undi bugufi ushobora kunyunganira akanyubaka hari ikintu cyanunze ijambo rimwe ryarambwiye n'ubundi niwarokotse wenda gupfa cyo tangira usenge buri cyumweru ujye usengamo iminsi yo kuzageza igihe nzakubwirira uwari umuntu ambwira ndi mu nkandagiye kuzagera igihe nzakubwirira ngo bikira nangira amashengesho ya buri cyumweru atatu iminsi itatu ariko ubwo nkarengaho nkakubita naza naragiye ni noneho bamumaze wubukanyago kuva mu gitondo isaha 12 umunsi wose kandi ubwo data nta n'ubwo yakundaga ngo inka zitahe kare ziraza gutahe saha enye sinsanga umuntu ako ibyo bikomere byanyirira mu iyo mu gasozi mwumva noneho icyakabaye igisubizo nkakiyoba wenda kumuhumuriza wenda kumubwira ndagukunda mwaza nkubita mwaza nkubita ariko imana yaje kungirira imbabazi ndarokoka nagiye kuzingaho ya mashengesho nayo amaze amezi arindwi itatu amezi arindwi noneho nge numva ikintu kigenda kiguduka kiva mu mutima kiva mu mitekerereze kiva mu bwenge kiva mu mirebere ngenda minduka aba n'abana banjye bimwe ntago babizi nanone ibyo kurwana ntago babizi barebaga umuyobozi wabo mwiza kugira ngo ahari aho batekereza ni marayika ariko ibiri inyuma mu gishenge Imana isumba byose bitari mu Imana mu magufi narabohotse haleluya ndi umurokore ndagenda nawe ndamukunda muri iyi myaka yacu yaherutse kuva muri icyo gihe kuzino nzi no kumubwira ngo ariko urakunda iki urakunda iki amazina ye ni Jovanisi urumva ukunda iki najya kugenda nsengera naba ndiyo nzi no kuvugisha isimu nkamuhamagara ariko bwakeye
ariko ubundi nabaga nendaga kuza simvuge kandi abimenye abwire naba bakozi b'ibyaha amubwira ati araza ubuhanari yo araza oya Imana yacishimwe cyane ariko ndahamagara iyo ndi nkamuhamagara nkamubwira ni umunsi utyandaza usengera urwo rugendo muri ibyo byose yarihanganye yandushije kubaka yandushije kunkunda kuko yasigaye yubatse urugo rwe mama najyaga musezeranya ne ubanje hano nago uzahaheruka nge nzashaka nka data kuko data yarafite abagoraba nibinanira nzashaka nka sogokuru sekuru wuyu yarafite abagoraba ninka ibihumbi bi nzashaka nka sogokuru wanyu none ndusaziyemo njya mbwira bene data nkababwira ngo Imana itandukanya imitekerereze y'abantu n'imisengere y'abantu nasengaga ibyo ariko Imana yarebaga igikwiriye cyari gikwiriye kuba ari ikiye icyari gikwiriye yashubije uyu nago yashubije ge abagore batatu cyangwa batanu yashubije uyu uruga rusaziyemo Imana ihabwa icyubahiro noneho muri uyu mbona amahirwe ubwo sinange harya iyo ndokoka mfite abagore batatu nakabashyize Imana isumba byose nakabona bonye kenshi na wa mwuka ndatekereza ngo nanone ni wakamvuyeho wo kurwana narariye niru yabamumazeho ubwo se urumva noneho nagakize Imana yangiriye imbabazi muri maguru Imana niyibare reka ndeke Imana ibahemba umugisha mu